ubundi ni nko mu gishanga no mu gishanga anga hinzira mu gitondo umuntu yatatse mukanya tuwasanze ikariso ishuru jipe twabuze nire babuze nirengerejwe ahantu rwose habo bugizi bwa nabi bwishye ushobora kwanyira uri kuvugira kuri telefone bakayigushikuza bagasimbukira hari muri kiriya gishanga kandi aha ngaha rwose haba hari irondo haba hari iki ariko ntabwo ibisambo ntabwo babifata bifatira aho bari kugenda bazunguza rwose aha ngaha hakeneye umutekano ukaze kuko aha ngaha ubugizi bwa nabi bwishye ikibazo kimaze igihe kingana iki aha ngaha kimaze igihe kinini njyewe hamburiye musaza wanjye telefone ya taci nziza ari kuyivugiraho bahita basimbukiramo hariya mu gishanga kandi si ubwa mbere rwose hano hantu aha hantu haba rwose ubugizi bwa nabi bwishi kereka inzego z'umutekano zikajije umutekano aha ngaha kuko muri biriya biti niho baba bari no muri uriya rufunzo niho baba bibereye ikintu cyakorwa kereka gukaza umutekano n'ingamba za hano hantu kuko rwose badakajije umutekano nta kindi kintu cyakorwa Mu gitondo cyo kuri uyu wa kane tariki enye ukwezi kwa gatandatu 2020 nibwo mu gishanga cya Nyabugogo mu murenge wa Muhima ahazwi nka Puaruru hasanzwe umurambo w'umugabo uri mu kigero cy'imyaka 30 y'amavuko ku ruhande rw'ababonye uyu murambo wa nyakwigendera bamwe bavuga ko bamuciye iryera ku munsi w'ejo kuwa gatatu ku masaha y'igicamunsi yicaye iruhande ngo rw'umugezi wa Nyabugogo ngarimo kuruka namubonye je icyaraho hirya arimo araruka amubonye yicaye hano hirya mu ishyamba ejo arimo araruka kuko ntiyajyaga avuga yajyaga rero hano ruguru arimo ataragura ubunyobwa arimo ahite imyirondoro ye murayizi ntabwo nyeza urasanga yaba yayishwe n'iki yaje namuciye mva yaraye epfo kubera ko nari mvuye mu kiraka nsanga yicaye yaraye epfo mu ishyamba arimo araruka sinzi ikintu yari arwaye ngo yishwe n'uburwayi birashoboka abandi bo bashimangira ko ngo bari basanzwe bamubona agenda atoragura watermelon ngo arizo zari zimutunze ngo ariko ibijyanye n'urupfu rwe bikaba ari amayobera ntabwo tubizi kuko natwe byadutunguye njyewe nuko ngo mpaciye gutya nzamuka barambwira ngo nze ndebe ko naba muzi mbona ntabwo muzi yari mu kigero cy'imyaka ingahe njyewe uko nabonye nabonaga ari nko mu myaka nka 30 hari ibikomere mwamusanganye bimeze bite ibikomere nigeze mbona hari ibikomere nabonye yikundaga no kwitira watermelon nta kindi yatoragura ntazi n'ikinyarwanda ni umuganda ntabwo azi ikinyarwanda yari amaze igihe kingana cyane yari amaze nk'imyaka nk'itatu urupfu rwe mwarumenye mute se mwarumenye sangane ubu njyewe nibwo nkibimenya ubwo nyine barareba niba hari icyamwishe cyangwa yishwe n'urupfu bamupime barebe urakeka hari abagizi ba nabi baba bamuhotoye se ntabwo twabimenya kandi abo barate neza wabigenje abaturage bavuga ko ikibazo cy'umutekano mu cy'ugaragara muri iki gishanga ngo kimaze igihe kivugwa ngo iki kibazo n'ubuyobozi bukizi ngo ariko bakaba nta kintu bageze bagikoraho ubundi ni nk'aha mu gishanga no mu gishanga aha ngaha iyi nzira mu gitondo umuntu yatatse mukanya tuhasanze ikariso ishuru jipe twabuze babuze nirengerejwe hano mu gishanga nukuri bivuze ngo hano hari ubugizi bwa nabi cyane rwose uranatambukana wakanakwambura aho ikibazo kimaze igihe kingana iki kandi hagaragara abanyerondo yewe ni igihe kinini namubwiye umuntu batamwambura baramwambura cyane ubona hakorwa iki ngo haze ituze umutekano kandi tubona hari inzu y'irondo inzu y'irondo se ko hano hagati ko birirwamo wanamubwira se ngo barakwambuye ntabwo akubwira ngo barakwambuye ntubashaka kukuva turi kuzunguza urumva igisambo ntagifate agafata wowe iki kibazo kimaze igihe kingana iki kinini cyane n'abandi basabe dani mudamu yabikubwiye aha hantu rwose haba ubugizi bwa nabi bwishe
ushobora kwanyura uri kuvugira kuri telefone bakayigushikuza bagasimbukira hariya muri kiriya gishanga kandi aha ngaha rwose haba hari irondo haba hari iki ariko ntabwo ibisambo ntabwo babifata bifatira aho bari kugenda bazunguza bose aha ngaha hakeneye umutekano ukaze kuko aha ngaha ubugizi bwa nabi bwinshi ikibazo kimaze igihe kingana iki aha ngaha kimaze igihe kinini njyewe hamburiye musaza wanjye telefone ya taci nziza ari kuyivugiraho bahita basimbukiramo hariya mu gishanga kandi si ubwa mbere rwose hano hantu aha hantu haba rwose ubugizi bwa nabi bwinshi kereka inzego z'umutekano zikajije umutekano aha ngaha kuko muri biriya biti niho baba bari no muri uriya rufunzo niho baba bibereye ikintu cyakorwa kereka gukaza umutekano n'ingamba za hano hantu kuko rwose badakajije umutekano nta kindi kintu cyakorwa ubwo twakoraga iyi nkuru twagerageje kuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muhima ndetse n'umuvugizi wa polisi mu mujyi wa Kigali ntibabasha kuboneka kuri telefone zabo ngendanwa ubwo baragira icyo badutangariza ku bijyanye n'urupfu rw'uyu nyakwigendera wasanzwe muri iki gishanga ndetse n'ingamba zigiye gufatwa mu rwego rwo kunoza umutekano w'ahapuwaruru tukaba turabibagezaho mu makuru yacu ataka umurambo wa nyakwigendera ukaba wajyanywe n'imodoka ya polisi ku bitaro Kacyiru kugira ngo hakorwe isuzumwa hamenyekane icyaba cyamukuye kuri iyi si ya Rurema BTN TV mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi.